Și ce anume Zamuza uihuta cyane ehe kwa kongo ubabwira nyine nze mu mitaro eh uyitu kina tu eh turashaka kureba character ukumbimeze turabicaza butahubwo rwose ndapfuye we ndapfuye ndapfuye mu ntabare ndapfuye we ndapfuye abaye kisigo nitate nitate tate warwamagaye oya nishangaze ni mama umusa ndashaka ko kantu kumunotuma ukanyinire neza sibyo wowe ishire muri mudu yo kuvuga ngo nge nagutije geto urumva turagenda tujya buze turahatwika nge ndi kumwe n'uru rwana ariko ari rwana rwanje twisanganye natwe turavuga uti mwandemeye naragutiza gitano ewe utamure wowe wisoma bitatu no soma nago bikunda ma kuko atari dayaroka wowe wibishira mu mutwe nka dayaroka wowe so urumva ikibazo cyako waraye usinze uyu nguye agutiza geto amubwira ati se wakufite icyana nanjye ngehuze ntabwo najya twirariye muri salon uyu wowe tugutiza icyuma ariko uza wahiye ariko kwa kwari wahiye uzana umukecuru tuvanze shanga none buracyagira kubyuka usanga ni tatenye usanga ni shangaza niyo mudu nshaka kuza uje kutubwira usize umuntu wawe ndapfuye we ngukije mwana we cyane cyagaze ubuzima bayo ma nimurokore ko ibi bintu ni shoye bo ni bikiko nasubirayo and action tudijwe tudijwe yo karabaye karabaye ubaye iki baba we abaye iki nitate nitate neza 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 oya neza ntuyishyireho nitate ugatuza tukagira ngo arapfuye mana we arapfuye se ndapfuye n'izina ry'Imana bizenze bitse mana ni tata no kuri kw'Imana tati nese mwe tata waragwamaje se arapfuye se mana ni shangaza tikiti arapfuye se Kabisi hanga twe turi gwatuye ngo turye nese uranye ndute tutariye baragwamaje oya ntabwo yari yavuga ko agiye reka twumve ikibazo kikwanza ni iyi turakemuye turakeje kumenya ninde kwanza nusa bayiki ni nka nyogokuru ni izina ry'Imana uravuga ndese uramenya ari ibiki ni tate ni nyogokuru uravuga ndese bigenje ne we uravuga ndese bambaye onde ye nabi eh uriye nabi ugahita ugira gutya ugasarukira n'uca bakantu kagasi none ugahita wicise uko wicise iri wahita soka kaguhagarara ejo eh twese twabona natwe tugiye kwikanga nabi Nu, nicyo ngicyo umushaka ariko sho kuri konsiga ngi nta bintu byinshi ari bukubwira ni gahita avuga ariko sho kuri konsiga ngi namwe muri kamba nawe yaje uhita wumva ubusahantu uri kumva eh nawe ni utinyira nyine ya buku akukunya agacatu gacatu kabona kumeza aha yambwira ati mwanyweye abona nawe ahubwo umutipe akagotomera agahita akubita icupaza akabaragiye hashimiro tibira akagaruka avuga ati mana tugiye kabisa none nyine nkaho twumva umuntu usohotse mu cyumba iyo mudu usohoka ni ukuvuga ubwo bwoba ubwo buriwe bwa aspiration ndapfuye n'izina ry'Imana dutegereje Nyiragitari agiye kuza yabaye akuki azare sound bane wundi Yalla ba
fashion wanje tukabakaza reka nje kwa ora mu bantu rigufi nese ko ndumuje bikuramo Eh makechi bamwambitse none. Ndose cyanze gukora wa nka wundi wambaye ikote. Eh zana nibi. Costume design gasonga. Soka hanze. Niwe na tinira. None zatinira munzu. Azimbawe. Costume murasiki tiki. Eh. Mama. Ye. Ye. Oya. Papa, să facem la bumbuta, tii, uai, ce-i de-a făcut? Izometos!
Ariko mano. Yarongoye Tantine, yarongoye Shangazi, mbese yarongoye Shangazi ariko amurongora bitewe n'amatara ya nijoro, nyine yagiye mu kabari yasinze acyura Shangazi atabizi, abikoreje n'agasombura acyura Shangazi, acyura Shangazi, amasimo abimenya mu gitondo. Yamukwa kwanyije ninjo. Yakoze kuri bwombe. Yo cyane. Ibyo byose. Kuri Shangazi. Mama na mama. Kora like, kora subscribe, ubundi nurangiza usharinge link.